Michael, first of all, rasa neza kabisa uko nuwambaye, wambaye neza kabisa. Nari mbizi ko bebe aza kuba hari. Kuna compliment yabishyize hose. Oya, nuko nguko ameze kuva tuzi turaziranye. Turaziranye. Afite kuna kurebesheje ibyo kwemera. Arakureba tunye ne. Soza bagira ko agahita komeza ariko wagenda. Ijo byari byiza ari umeze neza. Utabimbye uwo musi. Wabivunikiye. Ahubwo nzi niyo abwira papa we ngo ngo papa ngisafurira ikomba cyangwa ntabwo ikomba. Twakira umutumirwa wacu wageze hano Brenda agira ngo umfashe kubera ko ni umutipe udasanzwe. Buriya iyo umuntu avuye mu Rwanda agakora agatangira kariyeri agaperforminga, umutipe yakubise mu Bufaransa, umutipe yakubise n'ahandi agiye hatandukanye, agira ngo Brenda mwakire. Ngiye mwakire kabisa naba nka abareye bose. Ni umunyarwenya wazamuye n'abandi bari muri uwo mushinga. Ni umuntu ndakeka bamwigiraho byinshi. Uhamanye n'abavuga ko ari umunyarwenya mwiza mu Rwanda w'ibogari. Ako sinzi babanza. Niyemgira niba muhamanye nese uko ubibona. Niko ubibona cyane. Sha ubanza ari nko muri batatu ba mbere kabisa. Batatu ba mbere. Abandi batatu ni bande mana? Abandi ni bande. Na mbere uko bakira sasa. Mukubite kamera ngaho. Abanza nivugate hano. Abo bandi babiri sivyo. Bano siko nitaye na parfum zikuza kubura hano bro. None nyumvira biratangiye gukora. Kuno abantu wabicaye neza rebe ukuntu nicaye kuyirya na yumve niyo parfum. Ariko ndebe. None ngo aro bandi babiri bari. Barwaye gripe. Wagwaye gripe. Birakureba sheri gripe tumu rwara amaso ntabwo umenye abandi kuri baba beza. None gize foro. Bo gara nabo nabukase neza byinshi. Ariko ntabwo nyine tuzabikora. Oya. Gusa abo bandi babiri ninde. Nabo nayo nzi ko. Kibonke se. Papa Savas. Kanyongas. Mubwire. Gambi. Rusines. Rusines. Oya. None se wabona ni nawe wa mbere. Nago nigeze mvuga ngo ninde wawe. Ni yabo wa mbere nta wamukurikira. Nta no wakurikira. Ni ngo ngo wabashatse kugukatira nyene n'ikijije nyene. Ni Michael. Eh ndiye batatu. Eh. Eh sorry sana komeza kuri introduction ya gaze. Mugire nawe mutambo. Eh reka twigire nkatirije mu kiganiro ongera. Babu ako karagaciyemo. Mukureho kamera, mukureho kamera. Brenda ongera reka ngira ko. Ase wavanyeho bro ndi kwireba hariho televiziyo. Eh okay yagukuyeho. Okay yes we. Mugire mukore introduction. Ako gashiremo. Gashireho. Ko ngiye. Karagaciyemo. Ubonye buryo usetse mu minota itarenze. Eh dutangire bushe. Okay. Dutangire bundi bushe. Ubwo ni mwiza. Nta nubwo baramubona buriye. Eh nago baramubona. Tugiye kwakira umuntu urenze muri Kigali, umuntu uzi gukora gukunda ibyo akora kandi niwe bogari wa mbere ku isi. Noneho aranahumura neza, ashobora no kuza kutubwira buranze yiteye kugira ngo wenda namwe basore wenda muzabone ko yego ngo ni n'umumetisi. Umumetisi ni n'abanyarwanda bari gusengazi ngo pa ngo harumuri gushaka kugenda mubwire ko ngwanguze ngo ntamubwire ngo cyangwa ngo umwana batumye amagi baramubujije kuza kuvuga ibintu bamutumye agatabwa ngo bya bintu tubitogose cyangwa tubitekemo umureti ahubwo nzi niyo abwira papa we ngo ngo papa ngisafurira ikomba cyangwa ntabwo ikomba. Gukomba isafuriya. Babu barakuvuga. Umwe yashatse kuvuga kuva kare. Kuva kare. Ndaguha amafaranga ushe. Okay, sawa. Okay. Oya. Michael, ikaze muri studio za Isi. Sana, babu. Umeze neza? Umeze fresh, umeze neza babu. Umeze bon. Nani umeze neza.
Bo, gavo. Oya nani bingi. O yuingira ngo babu nawe fa kuvuga. Eh, ngenye yavuga nyene, vugishwa nyene uvugishwa nyene. Babu nawe ni cyaje. Twa twaramwe na tuno twa tuva. Aho ni vugishwa. Aka kandi kwa nyene. Twa kuri first of all rasa neza kabisa uko nuwambaye, wambaye neza kabisa. Nari mbizi ku bebe aza kuba hari. Eh, kuna compliment yabishize hose. Oya, nuko nguko ameze kuva tu turaziranye. Turaziranye. Afite kuna kurebesheje ijuje kwemera. Mm, arakureba tunye neza. Suzo bagira ko takomeza ariko wagenda cyo byari byiza arumeze neza utabimbuye umusi wabivunike ari nabaje mubaza muri show tukabasetsa gahita avuga ibyo ngibyo bro nta seke mu nta ninyinya kwereka muri show so yarangira mu bro nanyemeje fomo n'ase byangiye gupfa ariko si wapfuye si mu Eh, ni so cyane. Mike numuntu udasanzwe. Ngewe njye nkunda ejo nditwa turi kubivuga twahuriye mu bukwe bwa nakubonye mu bukwe bwa Kapobili. Ya Kapobili is my guy. Eh, mana tunamwifurize kabisa kuzagira urugo rwiza no mutipe wa contributinze ku muziki buriya. Kapobili yakoranye na Bruce Melody, yakoranye na Kenny Soul, yakoranye na Baokama, ubu bafite ubita kikiture. Yes. Urumva ko numuntu udasanzwe. Nakubonye mu bukwe Alex ni wakubonye mbere muyoboke. Ahita ngira turi ya mucama n'agasanzwe atazi ko nyine tuziranye. Eh. Anga turi mu tipe n'agasanzwe. Tuzi kuri mu tipe ariwe mu comedian urenti cyane mu gihugu dufite ndabwo ategutse Alex ngo yaperforminze nyine hari ukuntu umuntu afite amakuru atafite neza ariko umva nyine ko nubwo yayishyizeho ubu rero ibyo ni umuziki bro ibyo ni umuziki ariko nyine arabizi kandi ni umujama tuzakubakira big shout out ya rero ntabwo bisanzwe ni nkahe ma stage ane wagiye abandi banyarwanda benshi batarageraho cyangwa atatu hari ya caravane bayita caravane du rire ni festival bundi dukoresha nyine urwenya kugira duhanira amahoro etc. Ubundi twari twatangiye kuyikora mu Rwanda gusa tuhita tuyijyana n'i Burundi tuhita tuyijyana no muri Congo twashaka guhita tuyishyira no muri Kampala na Nairobi abartist bakaza bagatangira no mu Rwanda harimo abangrofone n'abafrancophone n'abavuga ikinyarwanda bose bagarura no mu Rwanda ubwo twarangiza gahunda hano bamwe bakajya mu bihugu nyine by'abavuga icyongereza bakagenda bavuga mu gifaransa bakajya mu cyafaransa cya francophone ubundi tugakomeza gahunda iyo festival sasa ni bo yo izaba mu kwa gatanu but this time it will happen only in Kigali izaba mu kwa gatanu ariko ama stage yandi nagiye navuga maybe aba artists bakora kano kazi k'urwenya hano mu Rwanda bamaze kujya kuri stage nyinshi cyane hanze mu Rwanda navuga yuko ni nge na Kimenyi n'uwitwa Kimenyi R hari ya emission kuri Canal Plus yitwa Parlement du Rire Parlement du Rire irimo abanyarwenya baturutse muri Afrika yose kabisa aba francophone turi no mu bantu bagiye muri show zabo za mbere kabisa like show season yabo ya mbere twari turimo baraduhamagara bavuga ati Michael and Hervé you need to come here turajyayo navuga no guperforminga no mu Faransa mu Bigi mu Italiano mu Suède handira Egypt South Africa ari urwenya gusa ari kujyana se harimo urwenya harimo na theater byose nkabikupita bro nkabikupitira hamwe so I do like all of that South Africa nawe ugenda performiza urwenya of course nano muri region i Burundi Rwanda Congo n'ibindi bihugu byinshi ntabwo nabyibuka byose ntabwo wabyibuka byose n'ubundi yo caravane du rire Urezi. Sasa rero. Kaenda yibuka yabere hano muri muri center. Muherukano. Ariyo turi kuvugaho. Kandi hari muri hari hayo Coupe du Monde muri yo. Yego. Ariko stira abantu baraje. Abantu baraje. Ibundi byagenze bite se? No muri Congo. Ibundi ari fresh. Ibundi no muri Congo ari fresh kubera bafite audience ikunda arts in general. Barakunda ubuhanzi ari Burundi ari no muri Congo bro. Bara ikunda byatari. Maze kureba abahanzi b'abanyarwanda bagiyeyo cyangwa bakungumane bakajyaho ugasanga abantu buzuye kabisa. Ni kubera barakunda n'abantu nyine barakunda ikintu cyose kirekeye by'abahanzi n'iki n'ibindi bimwe baza bagakora za ma paintings n'ibiki bakabishyira aho ngaho barajya kuzireba bro. So byose biterwa n'abantu n'ukuntu abantu bameze kuba barabimenyereye kubibona kenshi. Yego. Wavuze yuko ufatanya comedy ndetse na theater. Ntabwo ari byo gusa. Iyo ugiye, ni ukuvuga nk'iyo ugiye muri izo festival. Iyo ugiye muri izo yego. Byose ndabikora. Hari igihe umuntu ashobora kwibaza ati nonese theater itandukanira he na comedy? Yes. Ok, theater ni igihe barakubwira ati reka tugiye gukora ikinamico, si byo. Wowe ukaba ufite, wowe ukaza gukina umukecuru, si byo.
ugakina umusaza umusinzi uriye oya ugitiranya ugakina urugero ntago ari ukuri borekana uhita mu ninde aho umusinzi muri wa uvugisha Brenda nawe nge nako nemera ko Brenda ari butora Kiretiro mustari wamamaye bagahita bashira wenda bravade. Eh bashaho ugashira ako ngaho. Akubaka kongera uko ari kabantu benshi. Ntabwo bari kwakwandika izina ryawe gatanga ku Kigali Boss Babes. Ntabwo byajya kumusaraba bro. Ntabwo byajya kumusaraba. Ntabwo byajya. Ntabwo babeshe bagushyira mu zina yawe yose bro. Nige wavuke nige wapiri. Umva. Aho ngaho urakwepera he. Bakuzi ko nahita zaca ku gitoro cyawe. Oya we ntabwo uzaca ngiye kubera ko ari nge muntu witanga mu bintu by'abandi nzapfa nyuma y'inshuti oya ku gituro cyawe tushobora kusara tukirenga kuko amazina yawe atazaba ariho yandi yawe nyine yo mu cyaro iwacu oya jya amazina yanjye ariko ni nasanzwe ngo ariko icyiza cyo gukoresha nyine nka babu babikoresheje ni izina rito bakoresha agasaraba gato amafaranga menshi byatwara bro ndabeshye se bro n'agasaraba ko kwambara mu gituro bakara ko kwambara mu gituro sanze ho babu bagahita bagashyiraho hejuru aho bagashyiraho kasima none se yayiwe eh aba byi ah ruje manas sha bro yo iryo zina sha musaraba ni umuhanda bacha skunurireshya bro So rwa muri theater mu kina micho munyene abafite role ubitsira mu kina gomba gukina sibyo nkubabuze ufite role y'umusinzi uza gukina umusinzi ufite role y'umupapa cyangwa umukecuru ubwo nyene bagahita baguha text biba byanditse mu cyo wenda wabwagiye wenda gukina nka role ya Semuhungu ibyo ntabwo ari ngibivuze ibyo ntabwo ari ngibivuze ni wowe ubivuze Umva ahubwo ongera ubisubiremo kugira ngo atari nge. Ugiye gukina role yande? Yande? Yande. So yumvise. Ya se muhungu. Cyangwa reka tukagire sexy se mu garçon. Se mu garçon. Se mu garçon. Se mu garçon. Urumva nyine ufite role bakwandi babyanditse ibyo ugomba gukora wowe bakaza bakagukubita text aho ngaho babyanditse ukabibura ukabishyira mutwe byose kandi imbere y'abantu ukabikina. Ariko ubundi urwenya gurugamije gutsetsa sibyo kuko ikinamico ushobora gusanga harimo n'inyigisho ushobora gusanga harimo biriza birakaza ibiki emotions zose sibyo ariko urugwenya kenshi abarimo ibyerekeye kuko ushobora gushyiramo message ariko ubugamije gusetsa umuntu utanga message ukamusetsa cyangwa ukavuga mu buzima bwa misi yose ntabwo mba ndi gukina mukecuru cyangwa mba ndi abari njyewe ugendera imbere nyuma yuko nagiye na performing nka soza babo None se nka kuri aba Nsabi na Kiramani bajya bakora nko muri Gens Comedy no kandi ma stage babonye. Biriya ni theater ni stand up comedy ni iriya mbona ari more of theater than comedy. Oh. Yeah, it's more of theater. Kuko stand up comedy uburu uyu nguyu cyangwa muri babiri mushaka gukina like a duo cyangwa stuff like that. Ariko muba mufite like hari ikintu bita muri theater fourth wall nk'igikuta cya kane. Urumva hano hano turi hari igikuta kiri hano hano turi muri in the space sibyo
bagahita bavuga ngo you break the fourth wall. Ese kumenya icyo gikuta cyakane. Umva hasiga bino bitatu. Bisobanura ko uhamenya aho ngaho nta gihari. Bano bantu bari imbere niyo audience biri aho ngaho. Uhuragenda ukabavugisha. Muri theater hari giye acting nkaho badahari. Ugakina eh uri bukije ubundi mukaganira muri hagati mukagira nkaho ntago bahari. Ariko muri stand up you fourth wall nta ihari uragenda ukabavugisha akenshi. So you have that freedom. Yo kuvugisha abantu audience ukazuka mu TV umeze gute se umeze fresh ngiyewe ejo umva byo nibyo mu buzima bwa misi yose kandi ntabwo ari ibintu ntabwo ari theater ntabwo ari kinamico n'ibintu nyine babijyanye na bese message cyangwa bishaka gusetsa yego abari n'isekeje ariko na ma roles bufite ama characters ubitonere neza mise mbyumva kubira bakora bijya kumera nka theater modern wa mugani comedy kubira ko bo bameze nko bari kwikinana kuri stage ntabwo ari bonyine ntabwo ntabwo mwe mu bamuhari sometimes bakora n'ibintu banakoze bari pc n'ibishye usanga n'ibintu uhari udahari yabikina sibyo ariko twebwe turakoresha audience cyangwa nyine ukabaganiriza ukabwira mamaze kubona ryari uriya munsi mukabaganiriza ku bibazo cyangwa ikintu ushaka kuvuga tu yego mu muziki twebwe twizera yuko umuntu ashobora kuba atazi icyongereza aririmba mu kinyarwanda cyangwa mu rundi rurimi akaba umustari akamenyekana ku isi hose muri comedy birashoboka muri comedy ntabwo byashoboka ntabwo byashoboka kereka ukoze nka Mr Bean Mr Bean ntiyavugaga cyangwa ntiyavuga bita w'umu Portugal yitwa gute Ah wa mutipe eh wo muri Italy wa mutipe ugira wa mutipe ugira ngo komeza nani kinago eh nani kinago nani kinago videos afite cyongereza kiri italiano kidakushoboseka good morning italiano nene uwo kiba kivanze ngo ariko kabona ko agerageza kabisa karwara ariko imana urugwenya ni danger bro ni ikibazo ntabwo ntabwo ushobora kugenda guperforminga nko muri Cameroon ukaba performingira mu Kinyarwanda nkande se ni bene wanyu se murazira nka mwakuruye muri quartier imwe rw'inkwavu se cyangwa hehe negative ugenda ukababwira mu Gifaransa cyangwa mu kirimi cyabo ubwo bakumva wagenda mu kindi gihugu same thing ugomba gukoresha ururimi abantu basobanukira ariko muziki byakunda urabona nka Kajanine urebye Kajanine yaririmbwa mu Giswahili sibyo nama piano nta kintu tuba twumva music ebana ni vibe bro ariko comedy bisaba yuko umuntu aseka kugira umuntu aseke ntabwo yaseka adasobanukiye ibyo uri kuvuga bro none ubwo abanyarwenya benshi bari mu Rwanda bataragera kuri level cyangwa batarajya mu max stage mwakoze abenshi babangamirwa n'ururimi hano ikintu ngiye maze kubona nuko hari n'ababa bazi nko kuvuga Igifaransa ariko akaba adafite confidence akavuga ati njewe ndi comfortable mu Kinyarwanda ebana na kigingi y'u Burundi yarabivuze ati njewe ni kavukire kirundi gusa ngore reka njewe ntu ngo je m'appelle ngo ere oyoyoyoyo reka akabyara donc ashobora kuba azi nk'iki kinyinge turamaze guperforminga turi kumwe akavuga mu Gifaransa harakina mu Gifaransa twakoze one man show nako two man show turi kumwe nge ndakina mu Gifaransa nawe arahita akina mu Gifaransa ariko ni kwa kuntu umuntu avuga ati njyewe ntabwo nisanzura muri runo rurimi bisobanura yuko nisanzuye nkajya kuri stage nkakubita imbogo ya danje bashobora guhita bindestabiliza nkahita mbivamo byose nka wa mutipe numvisha ari kubaza haryo no mu jama w'umuraperi w'umurundi bamwita nde uyu wasubiyemo indirimbo ya Kidumu ku mushaha yitwa B-Face ntabwo wabonyaga komedi umujama ari kumubaza ngo tife l'amour avec tout le monde kuri ari umunyamakuru bro naramubonye ahita amubwira ko yitwa Kelly Towne ubwo ni umunyamakuru wa danje none sasa ukuntu bimeze we yamye ashaka kuba umunyamakuru sibyo gukora ama interviews nyine ariko ikibazo igifaransa cye nyine nacyo nyine hari n'ikibazo quelque part n'ikinyabupfura cyakorwa nabyo nyine harimo akabazo quelque part ntabwo wakundi wanze guhitamo njye ariko nta kibazo sasa umujama kedi rero akaba afite nyine ashaka kubikora ariko akavuga tuzi njye shaka kubaza ikibazo mu Gifaransa shaka kubikora mu Gifaransa akavuga mu Gifaransa akaba avuze ngo iki bro umujama akakubita ibintu ngo tife l'amour avec tout le monde akavuga ngo ma père akavuga ngo mon père ashaka ngo ma père et ton mère c'est connasse
urukuvuga ati nari aravuga ariko sivyo kubera confidence afite urasobanukirwa ugeraravuga kwaje ariko birangira uri guseka bihita biba era abantu benshi bavuze bashobora kumuseka ariko bro arabona ama views cyangwa nabyikora bishaka wapi bro nikaba yaranguye ntaki nabavanamo bro ni kuriya nyene ariko byo nta kuntu wabikora bishaka kuko nkiriya nabonye ari kumwe na B-Face yari seri wabonaga nyine ko ibyo avuga aribyo ari byose n'izindi ari kire kumujyanye mu giswahili cyangwa mu kirundi yakuvugisha normal mu gifaransa n'izindi interviews ze zose azikora mu gifaransa azi neza ko atakize ariko arabona abantu nibyo bakunda kino gifaransa cyane kirwara batereka ahubwo nkirwaze none we njyane mu bitaro no ahita ashaka gusobanura ibyo avuze ibyo agahita bivuga neza ngo ukundwa n'abantu bose akabigusobanura ngo pourquoi tu fais l'amour avec tout ngo toi tu fais l'amour avec tout le monde bifese yo gukora mu gifaransa njye narabyivugishije ngo ukundwa n'abantu bose tu fais l'amour avec tout le monde ariko bitekereje birumvikana nyine byaba bimeze okay tife nyine ukora tife hari ugukora sibyo ariko l'amour amour nyine ni ugukunda sibyo ariko ushizeho ka tife imbere nyine ubwo nyine ugukora nyine boro nyine gahunda ariko amour ukundana n'abantu benshi turi monde ni bose yari hafi nyine bo yari ari ku giti cy'inyoni agomba kujya ibutare hari hafi aho ururimi ni ikibazo babashije asara amaze kujya guperforminga no muri Kenya no muri South Africa yagiye no muri Big Brother akoresha icyongereza si like ushobora kuba ufite talent ariko utabashije kubyerekana muri izo ndimi zindi abandi babasha gusobanukirwa ni ikibazo ariko ni byiza gukora mu rurimi uzi nigeze kubona kamwe mukavuga ngo ushobora ngo kwiha gusenga mu cyongereza ugahita uvuga ngo you have to thank me God urukundo mushakubwira imana ngo ndagushimye nashaka ku giti cyanyu on my own tree on my own tree urukundo ugitubwira imana ngo ngomba kugushimira mama God on my own tree ku giti cyanyu ubona abahari abandi bakomeje bafite ayo mahirwe ko buzagera aho mwageze batanga icyizere njyewe okay barafite talent irahari just kugerageza gukora muri icyo kirimo urebye n'abandi bamwe tugura tujya gukora nabo muri za Canary Prize hariya muri Africa de l'Ouest Cameroon Ivory Coast cyangwa ba Guinea Burkina igifaransa cyabo ntabwo ari igifaransa mani cy'abafaransa kimwe cya danje bro kirarwaye nayo nyine kirarwaye mu buryo bw'abantu baba bazi igifaransa akavuga ati mu Faransa aje arumva yuko atari cya gifaransa cyo bari kagasobanukirwa nuko ubahuka tu cyangwa igifaransa cy'abakongomani cyangwa cyane iwacu cyangwa cy'abarundi byose nicyo kimwe ntabwo ari mu rurimi rwaje n'ubwato bro ntabwo ari ibyacu watangira kutujajinga mu kinyarwanda n'ikirundi cyangwa igiswahili ibintu by'iwacu hano hafi ariko ubundi bagize your courage they can actually babikora bro babikora barahari bafite talent hari nkaho uvuga ati buti batatu tikanaka kabisa ubona akashyizemo imbaraga hari n'igihe umuntu abazi afite iyo energy muri iyo ariko undi muntu yayimubona bakamutera courage ukavuga uti umuntu ashyizemo imbaraga nyine mbona yabishobora ngiye ndabona hari Patrick Rusine he is very talented very talented and very smart arabizi araza akazi kabisa akoze nko mu cyongereza akavuga ati reka ngerageze for at least 1 year I think ntabwo ari njye ugiye kumuhitiramo ibyo wakora sibyo kubera yes he's my friend and my brother ariko I believe in him njye kabisa abantu mufitiye icyizere yuko yabikora na merci I'm sure yuko abigiye mwe yabikora ese buriya ku ndi mu bwowe wamugira inama y'uruhe icyongereza igifaransa ni problem igifaransa merisi igifaransa zi ni izina ryo gusa naryo ntabwo arivuga neza byarangira yavuze merci merci ariko ararivuga ko ari merisi nyine merisi nyine yego so I think those two would be bakora ibintu bya fresh maybe na muhinde maybe yeah ni sawa cyane nkuko twaze tubivuga Michael ni umuntu ni umukomedian uri international rero n'umuri tukiri muri uwo murongo afite concert muri Canada iri muri kuno kwezi n'ubundi bivuze ngo uraflyinga muri uku kwezi baraza kudufasha uradushyiremo flyer yayo hariya kugira ngo tuze kuba tuyireba ni concert izaba ku itariki zingahe kuyitabira izaba ku itariki 17 sibyo
muri Ottawa na wambaza ngo nihe exactly aho izabera kundi twahita tuvuga camp Kigali ako numva naso ni Bonfard nyine nyine ni izira ndimi zabo uraza kubikiraho baraza kubisoma bro nyarwa nawe umva no bwa mbere ngiye bro tira hiyo fly tira hiyo fly bishati jushireho ibintu byose muza kumbaza biriho biriho ibintu by'amafaranga biri kuri website nanye kuri turabaha byose birabera ari kuri website mu bibone byose kanze bikuri ibere ariko ari ahantu ubanza ari ahantu hanini ibitaramo byinshi bikunda kuhabera na nabanyarwanda bajya muri gukorera muri Canada bakajya Ottawa bakorera hari aha yes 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 ashobora kuba ari venue nini kabisa actually funny enough nge zakora kuri 17 and Christopher zakora kuri 18 n'ishoze byiri zikina kabisa ni sawa kabisa nuko wazakorera muri yaka oya nawe azahitaza muri Ottawa azahitaza muri Ottawa nge zakora Friday wakore Saturday ni fresh ku Rwanda ruzaba rumeze neza kabisa ya show mite njya kuri ya show bamuzanyizwa ni Bonguard eh bongarde kavali bongarde bogare tu ni bogare kabisa ku muhanda wa 18 avenue Ottawa ONK2 dalala hafa ehe ibyo ngivyo muri kureba eh ibyo ngivyo naho ngaho tuzakorera naho ngaho tuzakorera ntabwo nzaba nambaye kuri ariko naho ngaho tuzakorera ariko amafaranga ntago ariho ariko amafaranga ntago ariho ntabwo abariho kugira umutere ubwo abantu hari giye abantu yacyakora havuga bati ushize amafaranga ashobora guhita agira ubwoba kwambwira ati reka bediscovering agezeyo niyo mpamvu nkunze gushyiraho aka link akajya kuri website hamwe habasigaye just kwa clicking kugira yigure ibintu byahariye biranyaruka bro hey kizungu ni da tuzakujyana sheri hey mwana jyana da byose sheri tuzagenda ako ntabwo uwo kumbuye nk'umuntu ugusaba nk'ikintu mu kirundi akagusaba service paka uyihawe umuntu binsaba mu kirundi eh ubumva ikirundi ukuntu kiryohe ikirundi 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 cyo mu gifaransa ikintu umukobwa rero nabwo ikirundi ni gifaransa umukobwa arakomeye umukobwa arakomeza ibintu ikirundi ni gifaransa uzi kukivuga se ikirundi se aragerageza iyo mukivuganye arakivuga wewe vuga wumve wagerageza kucyumva no kuvuga subizi ko ngende umumetisi ngende avanze ngende byose mba mbizi blanc ndakuvugisha mu kirundi none ndakubaze none nk'ubu tujanye tukagira muri Canada niho ucumyika none muzonkwe kunyika ku disappear muzocunyika none ndakubaze umukobwa mwiza none umwigeme nkawe nta muntu aho uraza akakuvugisha iyo muri mwenyine niba umuhungu wawe gusa cyangwa nije ushaka gutora nta muntu n'umwe aho uraza kukuvugisha akakuganiriza w'inshuti kugira mubandanye gahunda zanyu ugatera imbere kubera urabona ngahanyu ukuntu umeze sibyo nakubwiza ukuri y'ababyeyi banje bararushe sibyo baravuze n'umuhungu rero ahantu ageze sibyo akaba atararondera umugore ntarabyara ntaragira ikintu na kimwe ariko papa yaragize kumpamagara umunsi umwe arambwira ati mwana ngo ndakwereke jaravuga ni mutama agira nkubite arabaye nta haizi ngira nk'amezi nk'atanu gucyo arambwira ati ingo ndamukurikira acanjana mu cumba nabwo ni karabaye ariko je nararengeye imyaka yo gukubitwa nararengeye kamene sibyo ngezeyo arambwira ati mbo aca afungura akabati araraba gucya araraba gucya araraba impuzu ziri mu kabati hanyuma caravana y'ikoti avanye ikoti aravuga ati ikoti urayikunda ndamwira ni igume cyane ndayikunda igume cyane amati eh none ndayiguhe mani papa ariko urije uri muremure eh ndabizi ko uri muremure kandi nyine use n'igihagararo amati ura ndayiguha ariko ushobora kucuzocishonesha kumutayeri ni nakibazo akiyima nkiyifata gucya hanyu acamwira ngo niyo nagire mu mariage na nyoko ngo nawe rero isho shatse gukubwira rero nawe wacumvise nyaragasa unyarutse urabicukora numva rero ico nande shaka kukubwira ngize ngo nakoresha muri photoshoot yego da kare iyo ndagakoresha muri photoshoot kare kuba ari ishuka bro yari kuba ari ishuka nawe gari kunwira bro ni eh vieni je ari kunwira non irakunda none cyangwa ni bya bintu bya wigira iyo muzi irabona akazi iyo muzi none turayiha akazi cyane urafise imvutano none urafise imvutano imvutano wapi nta zofisi nta cyo nazo kene imvutano nimishana urafise ikanzu hoho basi kugira tuzokora urafise ikanzu kugira tuzokora
ukora iki no weekend none tubeze faster faster nta cyo fite cyo eh she tujana Ou bien tu préfères en français, qu'est-ce que tu veux, ma chère? Babu, viens mon gars, Ubwo si yo mwiherereye mu bigiye birahita bimanuka direct bigenda bite Ntabwo nababajije bro Usaba ni hano This is the time ndadepoza bro ubundi nkagenda ko nindu hitubaza ugahitubaza ugenda ugashuta Nabira nka shuta ma Yita ngo bari giye Amaze de bare ntabwo bareba abaramasa ariko ma ariko biteye ubwoba Ngiye rero bwa Urumva ingino niza flying igihe kinini ugomba kuzabaza Gifite n'ukuntu gihita gisakuza Ntabwo na toilet zisa Eh reka da Yirango Ya uko bigenda kose ahantu kagiye karababaye eh bro kiba kiri mu mbara y'umugungu Michael No no sasa wibeshe ugasanga Uzi papier toilette yashize muri mu ndege n'ahantu wajya kuyigura bro n'ahantu wajya kuyigura n'ahantu wayigurira yewe we uri mu kirere ngaho genda ubishake mu bicu akabazi kamatsiko systeme virigire zirakora Baba ndiye rero sasa mu mashuri abandi babandi bandikaga amazina mu mubwire ubwo ni virigire aha kubutuvirigire sasa utikora abajya bakubita virigire hejuru ku buryo njye ariko nari mugufi gurumba sinje Okay wana wewe yandikaga hasi eh wowe wandikaga hadi hano hako ubundi wicaye sibyo n'ubundi ntwa uri muri mure uri muri ya position sibyo hari ahantu wahita ureba gucyo ku ruhande ugahita ubona abantu banditse amazina hano abantu bakundana nabo n'ibiki bose bashizeho tuvirigire tutuntu gutya ura wabuze nyine kakora hari kuhita ukubita kumwuka na mu jama yashize ari mu ngumi hejuru ati mu jama cyagenze gute ngo agerire akabona akadije ura wadi man byagucanga bro yewe ari kuse mu jama bro gute
Ntago babura ariko abaje. Ntago ntago ari tanze. Kwa bisubira. Ndere n'ubu dore turi hejuru. Ni sawa cyane. Mariko ntago mwaganira ngo muzasoze ariko harya kuri Instagram witwa gute? Sen Mika. S E N M I C K A. Indivuze mu gifaransa. Sa Sengazi, right? Sengazi Michael. Michel, ubwo se wowe abaranditse izina nacyo reka tuvuge wowe wowe njyewe njye copy paste ugira umwana ko ari njyewe baze nk'uyo wakubaza ngugire ngo nkiba umuntu nyine ukomeye mukuru nka hano mu gihugu bagahita bagwa ngo bakaba bakinyusha n'izi uyu ahita uvuga ngo direct eh wa nta hano nabamuriye nako abari akantu ka forward eh kaza ndi ka forward ni sawa cyane ubwo mwana amufollowinga n'ubundi kumbuga nkoranyambaga yes Michael Sengazi ni umunyarwenya wakoze cyane kwitabira show yacu ubwo ngubwo abazabishobora uzagiduha nama video twa updating abantu hari igihe abanyarwanda bacu bagena nka hariya ibi bakanakora ibintu bya danje narabibonye ejo bundi twakiriye umutipe bari bavuye muri competition muri America ya karate tutarabimenye baragiye kandi ari equipe nationale barakina bakina fresh baragaruka n'umuntu wabimenye nago bari fresh man yeah subije se ngiye ko mfite igihembo man cyari usukira igihembo cya Bravade elfi cyo muziki warakizanye ngiye ngifite man muri comedy bro ibaze ariko ntaga abantu bari naraje hano nacyo nabajavanye ne rega nambono wita mujya kukabari kose ni igifaransa niyo mpamvu kora nyene twakiraga mu gifaransa ndafite kirya gihembo cyo ku rwego rwo kuri Afrika murumva ni ikibazo babisaba yuko niba mwagiye yo okay muduha update nkubu you have my number igihe uri guperforming out short video dushobora kutushira tukereka abantu nyine uko twamamaje show ya Michael twayivuzeho uko biri kugenda cyagoze nibyo kuko nubushize twarajyanye n'urukerereza muri Ivory Coast Ballet National turi kubona amasamba tugiye representing igihugu kandi byagenze neza abantu bakaba se turakina andi makuru turakina muze murabitwoheza kugira ati kurumva urwanda rwari rwarugiye nyine represented kandi yari like guest of honor sivyo kurumva twagomba kugerayo turagerayo kabisa turabasho abantu bavuga ati imeze bite no bajama bambonye ndi kumwe n'abakobwa mu rukirezo tangira kumwe bambwira mu gifaransa alors mon ami ubwo bari kureba abanyarwanda kazi cyaba chance sivyo c'est comment eh ari tamureho c'est comment ya gera bagera kuri stage baga kwika bakemeza abantu kabisa cyamagaye tavuga ati ubundi se mwamusi giye umwe ngahita mu ngahita giye mbiho na but it's true we need to be showing yene ibyo dukora and yeah but anyway kwe turahari kabisa anytime cyane kabisa kubona mwanya kinyo abishimiye kabisa ufite no rukweto rwiza bro urukweto ubu ngubu iyo nkubone ejo oya ahubwo urukweto urarusubiza nijoro Ariya nago duri kuri atura dusipa turi hari. Eh. Kuraje na mbaye. Yo yo. Ariko natwe ni twiza. Eh? Na byondo biriho. Ina maso. Maso akunda. Yo ikira sheri. Urahubwe. Umeze neza. Nta kibazo. Mbaje bakuba amazi ahubwo. Baza kubandikira muri direction. Abe menshi. Okay. Murakoze rero murakoze kubona mwatwakiriye muri The Choice yari Michael Sengazi tubibutse rero ko Michael Sengazi afite igitaramo muri Canada kuri 17 z'ukwa gatanu muri Ottawa ku bantu bari muri Ottawa nimuzakikwe n'icyo gitaramo oh thank you very much murakoze n'akaramo Higa nigeze gukora mu radio kuti nigeze gukora mu radio basha nacho tutazakora mu radio basha umva pakabonetse pakabonetse nigeze kwa no mu server nige umva nandika nibitabo nacho nakose ariko biri kuza rero kuza tanye kujya muri kanada sobe nzi cyane kujya gashagashe hari ndi imbere kugufasha muri no minsi indirimbo haraye kabisa uvuga uti no ndirimbo muri no minsi ngende kwicuranga buri munsi yewe ubundi ngende umuntu ukunda ibintu indirimbo ziryoshe kandi ariko hari igihe umuntu asanga ba biased kabwa tinge ngira maranga mutima kubera uziko uri mu bantu bashobora kuba baranditse iyo ndirimbo sibyo ugahita ugutinya warayanditseho
Eh warayanditseho gahita uvuga ati ariko niba tuzivanye mwizo ngizo ugarizindi. Oya reka tuvuge kuzo wanditseho aho nyine utubwire nk'imwe mu ndirimbo wanditseho tubariyo tunashyiramo tunaguherekeza. Hari abantu bagira ngo indirimbo yakozwe n'umuntu umwe. Hari n'abatabona credit ariko bakoze ibintu bikomeye ku ndirimbo. I would say Davis D Dream. Dream ari kumwe na Namu baby, abunamu baby. Ariko se ma. Nuko nguko. Na ari kumwe na Mercy. Nanjye kuvuga izina zo bangwa ari kumwe ngo. Namu baby bro. Oya mu baby tuziranye ho nkejo twari turi kumwe. Zo mu baby man. Kandi abantu nuko nguko basavinga nimero zo muri telefone wa mu baby kicukiro. We agira ko kadef akaza gakubaza ngo iyi nimero ni yanjye. Twari turi kumwe. Yanditseho yayifatiye. Nisawa cyane reka twumve indirimbo My Dream ni ya Davis D ari kumwe na Melissa. Michael Sengazi yakoze cyane kandi abazabishobora mu sharing igitaramo cye hanyuma tuzakitabire.